주셔야 됐습니다. 그러니까 우리 수고해주셔 감사하지만 이따가 말이라 이마가 쓰싸 왜 내 소위 무슨 우진 건가에 많이 붙여내러 오는 붙여내서 고함해 왜 내서 싸하 Yaramaze icyumweru batararya
nubundi yari yaramufashe arageze barakuburana umuntu aramutwara w'umukecuru ashyiramo imbaraga aramubwira ati ikintu ndi bugukirizemo ni urwenda ntarapfurwa amurambika mu mwanya w'umuvure imana ifite uburyo bwo gukurakura mama amurambika mu muvure yorosaho ibirere ashyiraho ubwo ni ubuhamya yaduhaye twebwe aroyize turi kumwe kuwa gatatu azapfa kuwa gatandatu yishwe n'umugore bashakana arorosa ashyiraho itaka umukecuru asigaza akantu k'akenge azajya acishamo igikombe cy'amazi yamuhaga amazi gatatu ku munsi imana ibukuramo nyuma y'iminsi itatu arayizi turi kuvuga ibyo ndi kubwiriza tubona umubagarariza nibwo yaduhaye ubwo buhamya nibwo yatubwiye ati mbabajwe n'uko narokotse singira icyo nkorera imana mwibera mu kabari dusohotsanye akanimero ndazimuha nizaba amaberite arazimuha arambwira ngo muri njye harimo amajwi abiri rero kumbwira ngo nshake karaveri dusangire inzoga nshake naho usengera urugi iri jwi numvira iriye ni noneho kuko karaveri mumaranye igihe irukanga atari imana ikubwiye iminsi itatu ntitwamenye ikivugiye itatu ushaka gusengera umva sida arangije arambwira ati nkomeje kuba kane nzashaka ko tujya gusengera ndi yaratuye igikombe munsi umukecuru hano munsi ya leta hafi hari abubatse kariya karere kure tuba hagati atuye munsi y'umuhanda hafi n'amashuri ya pirimeri arageze kuwa kane sinzi urusengero yagiyemo ariko ajya mu bacu uvuga ngo mu bacu bati ageze n'akana k'agakobwa k'imyaka nka makumyabiri karamusunyinga ati ngo uwiteka usigaranye iminsi ibiri kandi urusheho kwezwa nibwo bwa mbere ni umukatolike uhinduka amaze afite imyaka cumi n'umunani aroyize arapfukama mu rusengero abamanitse amaboko abantu babona ko atabisobanukiwe baramwatuza yatura ibintu bibiri imana imbabarire inzoga imbabarire n'abagore b'abandi nagiye nsambanya kandi ufite umugore w'isezerano imana ni imbabazi eshanu ni ukuri ijoro rirahari imana biramubabarishye atashye se ku wa kane ataha nimugoroba wa gatanu ajya mu kazi mu kuva mu kazi nimugoroba umugore asanga yamwiteguye ngo umugore bashakanye ntibari barasezeranye ivangamutungo ryari ivangura mutungo umugore agahora mu rubuga rw'ibintu y'umugabo w'umwenjeniyeri afite imitungo afite amakonti hirya no hino umugore yaramwiteguye amufatira umurozi ku mpamvu y'ihanga amureba aramubwira ati shehu ati nguhe inzoga abaramukanda icyo basabye nabakijijwe inzoga zose ziri muri firigo zimene ntugire n'ubuzima aramuseka cyane amuha imwene aramukanda ikindi mugore twashaka ugire imbabazi n'agaciro ariko buri mwana ari nziza uwo muse kandi azatejwe umugore ahita amubwira oke sheri nta kibazo ibyo turabisubira muri mugoroba mugura niba neza ngo umwace mpamvu rero n'abagore mwasanganye hatazagira ngo uba warateye akansereza ubwo mbere ijana akansereza afite icyo agambiriye yateguye aramubwira ati mwihangane rero kuko utari bwongere kunywa inzoga reka mukorere kamwe kamwe ushyiremo agatangawizi umuceri kiba kiri ku gipapuro cya kake mu gateka afata uburozi abwita tangawizi seye ashyira muri mukaru arakoroga nama yicaye mu ntebe arayiza aho yabereye yasomye ku itasi gatatu mu nda h'inyama zihe inyama yomoka isanga indi iriyomeka ahantu hamwe azamura ifuro ry'amaraso rivanze n'amaraso agwa mu ntebe agaramye ahita amubwira ati sheri nzana imodoka njya kwa muganga nuko nameze neza niba icyo uhaye nitangawize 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 batangawize imana yahereye akazi muri Faisal iramubwira ngo nguhereye akazi kugira ngo uzarokore uzabona ugiye kurimbuka n'ubu n'umuntu agiye gutaha uzi uyu mwatuza nzaguha ingororano kuko uzagirira neza abona cyangwa yizikiraje n'ikigabo kirekire gifite inka cyihariye kimwe inzoga gikubita inkoko mbega ibijyanye n'ihene byose byari mu nzu baba baramwakira ariko inda yavuye yatangiye guhisha nta buzima bakimukubita mu gatanda bagipima basanga mu nda umwotsi wacu inyama zose zabaye umukara bahita bamwesitaramo mu mamashini nyine bareba bamucomeka amanuza mu ogisijeni urabyumva amaserumu hafi aho mu gihe bakiri muri ibyo arayiza baciyeho agiye muri ngombwa babona ko yagiye yinjiye muri ngombwa rero aha niho ngera nkumva nibwo mpfuye ubwo agiye kubona buri muntu aje amusanganira n'ikanzu isi n'amazina yacu itwitayeho yavuze ko itaza guhanga mu byago no mu makuba imana iramuhamagara marayika amanukana ikanzu nini cyane y'abageni iramuhamagara ngo aroyize we harita bati karame ari mwiyereka abaganga barimo barabaga marayika aramubwira ngo kubw'imbabazi z'imana isumba byose
amakanzu nk'ayo bamuzaniye. Arayizarabura ati n'umugabo sinambara ikanzu. Bamwiyereka aho abantu b'abagabo bafite n'ubwanwa, aramwenyura guseka. Imana itwiyereka mu buryo dushyikira. Abona marayika akinguye igipangu iburyo, abona amakorari, abona abantu baririmba, ariko ngo anezezwa no kubona abantu bafite za mikoro cyangwa ibintu bimeze nka vuvuzera inyuma hari akaba umuntu akajya aririmbira muri vuvuzera inyuma akaba bakubita gutya. Arabizi ngo araharibaye ngo agukura ya maso, ariko akumva yajyayo ngo ahita abwira marayika ngo banyijyane muri iriya konseri. Izo ni inzozi yavuze agarutse abwira abaganga, banyijyane muri iriya konseri. Marayika arasaba iyo baje kugutwara rero uva mu isi, ntabwo uzi ibyishimo baba bafite wenda gucucuke. Abamarayika baraseka baratembagara bamuryohewe. Reba kugira ngo ubone ijuru ku munota wanyu utaranatanze amatungo utaracuranze ukazarimbuka wararepese. Marayika ahita amubwira ngo kebuka ibumoso. Ngo arakebuka abona abantu babambye ku biti, ariko ahantu babambye umwotsi uri kumuriro biri kuzamukira icyarimwe. Ngo ahita avuga ngo kuki bari kubabara cyane. Marayika aramubwira ngo ngabariya bakeresheje iby'Imana bari mu rusengero. Shitana bitura kubababaza iteka, kuko bashinyagurira bavuga ngo nibabambwe nk'uko umwami wabo yageze gute yabambwe. Aravuga ati nimumbabare nimushyire hariya, njye n'uriya mwami sinari muzi, nimushyire muri konseri. Ijambo ryari konseri. Marayika aramubwira ngo ugiye gusubira aho uvuye, ubabarire umugore mwashakanye, usezere abaganga batatu, ubabwire ko tukubwiye ko tugutegerereza kuri Yorodani. Umugore yaguhaye uburozi mu cyayi cya mukama, umubabare mvuko n'Imana ica amazima. Aroyizi hisi agaruka mu mubiri, abaganga babona umuntu aranyeganyeze azamura ikiganza ku kaboko katarimo serumu. Muganga wacu wa wundi ahita amwegera, kubwira uwacu kurose tuvuge ngo amen, amuhaye icyerekezo cy'ubuzima urimo. Amusubiriramo ibyo bintu ntagiye gutinda, mama mbije ahita akora akazi ko kumukura ibomboni mu mutwe kuko yarumvishe ko agiye gutaha. Avuga ati oke, duhe nimero za madamu ngo tumuhamagare. Hari umudogiteri wo muri Faisal wakijijwe uwo munsi, nyabugingo ni intumbi yawe yavuga ubutumwa abantu bikihana ku rupfu rwawe. Ahita abahamagara mabuja ati se muri telefone harimo iyihe? Ubwo aravuga gake ngo kuri gushinjwa marayika nabo barashyushye batoboze bagiye kwakira umugeni. Ibirori byagiye ahantu hose twavuze ngo amen. Ati muri telefone harimo izina my wife, abiye mu Bwongereza mu mpera yego ni mayi ayo wife yafu yawe barayihamagara ariko ifindi nabuze ngo bamuhamagare. Alo, uri Madamu Aloyizi? Niwe. Muganga ndamubwira turagusaba kugira ngo ukoreshe uko ushoboye ubanze gusaba ko umudamu muri umugabo wawe kuri Faisal avuye muri koma, ariko avuze ko agukeneye. Hari amagambo ashaka kukubwira. Nk'abaganga tukubwije ukuri, turabona ko ari mu gihe cya nyuma. Oke, cyari cya nyuma cyari cya mbere ngiye ndi bise kandi muri Faisal ntabwo mukenera abarwaza. So ijambo ashaka kubabwira naribabwire, muzarimbwire ejo niwo mwanya mfite. Aragupa kuko bari bashyizemo barireri. Aloyizi atemba amarira agaramye ku gitanda, dogiteri w'umugabo mugenzi we ararira, mama Bijou ararira, abaganga bose urabyumva nawe nabari kugarukira. Bahita bakora akazi baramubaza dukora iki. Mpamagare mama Vanessa. Ijwi riri kugenda rishira. Bahamagaye basanga sempari narindi kamashashi ku rusengero nari mfiteho igiterane. Mama Berite barahamagara. Mama Berite batifata ivuwatire ku mufuka we yari afite ibihumbi 250 mu ikofi. Arababwira ngo aya mafaranga nintaha nkabonana na bariya bamarayika mushaka urusengero muyashyiriremo mushimirire Imana indinze kubabazwa. Hajya uzatura wapfuye aho watekereze mu kanya. Barahamagara mama Berita baraje no kuri Faisal ndi kwihuta. Ubwo abaganga bo barize dogiteri yavuze ati mumurekeraho, ati mbonye ko abarokore mufite iyo mujya kabisa. Baramutunganya umva agashya kabaye. Mama Berita ahageze nk'abandi uhanuye iminsi itatu agisanga Aloyizi aryamye akimubona abona marayika iruhande rwe arahahagaze nk'ubunyamwuga. Mama Berita bakurikije ururimi abasimbutse abaganga bagiye impande ya marayika, yuzuye umwuka ahagaze impande ya marayika. Marayika yamwibye ikanzu. Mama Berita akagira ngo udashaka kwaka marayika ikanzu, marayika nawe arayibwira. Aloyizi arangije yerekwa areba, mvuga ngo yerekwa areba, nanabaye mukavuga ngo yerekwa areba. Ahita ahamagara dogiteri nko guhamagara mushuro. Muganga nguriya wa mupapa agarukanye yakanzu. Mama Berita ubwo ari kuvuga ururimi impande ya marayika
nimuryamishe neza inkwiri baraza bamuryamisha neza uwamurebaga ku ishusho y'inyuma yabonaga ameze nk'usamba ukajya kubona ukabona intugu azi igikumbi barimo barayimanura muvane amaze kuyambara arambura amaguru neza umugabo arababwira ngo umubwire umudamu wanjye ko namubabarije dore wamupapaje ku ntwaro ariko mwifurije yagasokeza ndamukwifurije ntazaha imana itababarira imbabazi zawe n'izo uyu munsi ubugingo bwawe imana ibukeneye none n'ubukeneye ejo ku wa mbere wenda ejo saha hari ikiganza nk'uko marayika mubwiye gusezera abantu batatu abahereza umugore w'ubusuko ari batatu gutya arangije azamura gutya akaboko avuga ijambo rivuga ngo ndaberewe arasenya asetse kugira ngo umuntu we bamugarure nk'abaganga bawufungisha sipuratara reba gupfa useka aravuga ngo ndaberewe ahita aseka gutya arasinzira bagarura umunwa muri forumire kugira ngo adaseka bawufungurana n'amasipuratara nyine n'ibipfuko kugira ngo abantu batabyimbashe naho bitaza kurebwa asa n'umuntu yapfuye aseka ndashimira kirisito kibitse ijuru ry'abakiranutsi ntabwo tuzapfa tuzapfa none se mesiye papa mama banyegekere imiryango abadiyakoni sinanezezwa nuko watanga amaturo atagira aho yandikwa ariko ujye unezezwa no gukora usanga ibyo ukora bizaguherekeza hari ubwo ukijijwe wari ukijijwe uragura ntiwegera n'ikaburo nta n'idini ugira ubarizwamo aho ugeze basenga urasenga uri ku manegeka gusa upfuye nta shehe wasoma gusa padiri ntiyagera iwawe kuko nabo ntibakugira ku mapaseri arahamagara igihe cyose amuhamagara buri wese wamwitaho waraguye n'umuntu utaravuga ku mazi menshi ntatakwifuza bifata icyemezo nambabarire ahabwo ku musengero n'umuntu utagira ahantu asengera akaba atagira icyo yabonerwamo mbega buri muntu ari muri ubwo buryo aho ushatse bose wasenga nawe ubwirize igihe umuntu ureba bose n'ibitekerezo bibaze nawe amaherezo yanjye ni iyihe ntabwo igiciro ni nka mbere uko nawe niba kuri yo bwanjye imyaka itandatu cyangwa itanu cyangwa itanu ku bindi bibiri ibi gatanu nk'amagambo yanditseho dukoresha ariko kugira ngo bikorohere gutabara n'ubutabara nanjye n'umwana wawe mukoreshe neza umuti usigaye nawe yayikoreshe ngo ni ugutaha saa saba gusigira iyo minota nanjye ntuhaguruke agasengera andi mananiro ikabasura ngo bibwire abantu b'amata mukunda amahanga ntabwo uzi ko abantu basigaye bagera bagahabwa ku bayisilamu bakunda amagare aparitse utamenya ibyabo umwana wa mama wakundiye kwiyuzura no kwisengerera bakabiterura kuba ariko tukareba undi mwaka umunsi umwana wacu ugarukira ubusa ntabwo abakunda kuri uyu reba ni muze nako barazanyije kubona ko arizo zikuza mbere ubahamagara rero hejuru isaha yawe ntabwo uzi umunsi gusa kuko ari icyo mpamvu yari ashaka kureba ibihumbi ya yise hari uyizi yamaze ku mutima yari utaje kuko atageze nk'uko yageze aho kuza bafite umwihariko baza senarwa ni kwafatanyije kwiga ni kwafatanyije kurara ni kwafatanyije kwiga ni kwafatanyije kurara wicaye uri kureba abantu wari umugabo muri iri soko
Amen.